Ariko mwana we, uyu nawe ni umugabo. Ariko se wahageze munsi y'uno mushiri nzamara. Urabona kuzavuga Kajati ngo aze agufashe. Uvuze ngo iki? Kajati uri aturutse inyuma y'inka se yaba ari umuntu? Nyuma y'inka? Ariruka yasiga na gare ya moshi. Numva bikaze. Hinga azaza kugufasha ejo bundi rega. Uraza kumubona mu kanya sha. Nta makuru mfite. Ariruka ariruka, ariko ngenda bikubwiye. Numva byarakaze. Wowe turamubona iyo yabonye ihene cyasinze ariruka. Urumva mubwire ngo yiruke, ariko ntabwo nabona ukuntu. Ubu se harya sibiruka nkarya ikiro cy'inyama akanabimpa? Ikiro, ibiro 3. Si uwo mugabo ra. Kandi yabaze ikimasa umubyeyi amabya yacu aba wayagura nkakwemerera. Amaye, ubu se buriya ejo bundi nari ngiye kujya kugurayo ibinono nkoze isombe. Isombe uzi ukuntu iryoha mani mu bunyobwa. Buriya yanakuguha n'ikinono wenda ngo ujye gukoza iwanyu mu rugo. Nta nubwo nari nabi. Ukuntu biryoha. Ntabwo nari nabizi, ahubwo uzabigure nyine uzaze nyine siko ntazi n'ukuntu byari. Kajori itasanze turimo turabirya yaduhengere. Ahubwo sha bite sha, ni byiza. Uje kumurira papa, reka ari hehe? Ari hehe? Ari hehe? Ubu se ngo iki? Ari hehe? Ngo Kajoriti, Kajoriti, Kajoriti se ni yego we Ndi wawe. Muzira wa mugabo ndaga nakubwiye ngo bavuye nk'uko narimo mubwira. Navuze ati ariruka asiga na gare ya moshi imwe wagira ngo irakurikiye. Iyo mubonye ngo ari kuki, umva, iyo agize atarabona inka aba ari Kajori, ntabwo yayibona. Uzwi uriruka ngo utagifata utagifata. Urabona mu kanya arimo arirukankana ikimasa. Yikubitira ibiro 3 ngo by'inyama. N'amabyera ahubwo yagiye. Mbona aba bana nubwo ngo yayabagurira n'ikinono cyo gukoza mu isoko. Warasekeje rwose. Hamugabo kongera yambwiye ngo ni umwana mwiza. Urudufure moto uvuze ugize guki? Ati ngwe ni umukire ngarya akanyama kamwe. Perezida yamugiriye neza, kari akaguru karakavuza gapfa guterana, ariko wowe ntabwo azapfa no gukira. Ahubwo se reka baraka muraranyibukije buriya. Buriya apfuye kuri ako kuguru ke kumeze gutya, ntabwo ukiraga isanduku gutya iyo ukoze ugakoresha gusa. Ndabura kubabaza mwebwe abakuru munkuriye, ubona natinyuka nkamubaza wowe. Ubu ngubu umusore ari hehe? Ari hehe? Ngo yari agiye kureba inka hariya ra. Yetame nigendeye uganire. Ngo yari agiye kureba inka hariya. Se bari hehe ra? Ntabwo mbizi. Ewe akaba ari ikibazo cyo mpamvu kugira gatoya. Ariko akazi ni akazi keza, akazi ni akazi. Ahubwo umwana w'abana bawe baza ko mu bugizi. Yaje kugira abana. Abasaza b'iki gihe. Usigaye mwarigize abasore, uburyo wambaye icyombo bakwitaho kositimu. Congo ya nyasi. Bana kira yawe. Ubona neza mbese wajyanye ko hari umwana uza tuganira. Wazanije ko hari umwana nshaka kuzajya gusura. Abanyakora akajorite. Bugiye. Se. Gatoya hano. Kubera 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 kubera. Ni beza sha. Wabaye akagabo sha. Umuhungu arambwira ati ngo ugiye kwirukanka n'inka. Njya kubita. Ubwo mfite ikibazo cyanjye. Njya kuzana. Cyangwa n'igende. Nkwerekeza. Ndafika kuguhangana. Kuguhangana. Ahubwo se wamurara mu rugo waba uvuga ngo yimpatire yimpatire, nta makuru ufite. Ahubwo amagambo mvugishije atumye nsonza akanitahire nigiye kwirira.